iyi si dutuye. Mu nkuru y'ikinyamakuru igiye ku itariki 2 z'ukwezi k'Ukuboza muri 2021 ifite umutwe ugira uti twasabye kurambika intwaro baranga rutaremara ku ntambara u Rwanda rwatsinzemo Uganda Kisangani. Nimwe mu ntambara zamaze iminsi mike mu mateka ariko yasize yangije byinshi by'umwihariko ku ruhande rwa Uganda yari yayitangije. Ni intambara ya Kisangani yahuje ingabo za Uganda n'iz'u Rwanda zari ziri muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ni intambara yamaze iminsi 6. Ingabo z'ibihugu byombi zari zimaze iminsi muri Congo, aho iz'u Rwanda zari zaragiye guhashya inyeshyamba ziganjemo abari barasize bakoze Jenoside yakorewe Abatutsi bari bihishe muri Congo. Nyuma yo kubatsinsura no gutsinda ingabo za Perezida Mobutu Sese Seko wa Zaire mu mwaka w'1997, Laurent Desiré Kabila niwe wafashe ubutegetsi igihugu gihindurira izina cyita Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ntihaciye kabiri Laurent Desiré Kabila yahindukiranye ingabo z'u Rwanda n'iza Uganda, acudika n'inyeshyamba zari zarasize zikoze Jenoside mu Rwanda. Hatangira intambara y'iz'u ya Congo ya kabiri yagizwemo uruhare n'ibihugu bisaga 6 birimo ibyari byaje gushyigikira Kabila. Muri iyo ntambara u Rwanda rwaje gufata ibice bitandukanye birimo ibyo mu burasirazuba bwa Congo n'igice cya Kisangani, mu gihe Uganda nta gice yari yafashe bidasubirwaho. Tito Rutaremara yabwigiye ko kubera ko u Rwanda rwari rwarafashe uduce twinshi, Uganda yarusabye ko rwaba hamwe mu duce rwafashe bakaba bahakorera. Ati igice twari dufite niho hari ikibuga cy'indege ariko nibo bitoranyirije batoranya icyiza, batangira kujya mu birombe by'amabuye y'agaciro, bajye gutema ibiti bakabura aho babinyuza. Bajyaga babinyuza ku kibuga cy'indege tukababwira tuti ibi bintu by'abandi murabijyana he, ko twicaye tukumvikana tuti turwane. Noneho abanyekongo bari bo bagurisha amabuye yabo n'ibindi bagiye badufasha guhemba abasirikare, mwe murabijyana he? Inyandiko nyinshi zigaragaza ko gushwana kw'ingabo z'u Rwanda na Uganda kwatangiye mu mwaka w'1999, abasirikare ba Uganda bamaze kurakazwa no kubuzwa gutwara imitungo ya Congo. Rutaremara uzi amateka menshi y'u Rwanda avuga ko byagenzaga intambara ikare. Ati baduteye ubwa mbere abasirikare bacu baza kwihagararaho barabatsinda, birasakuza bijya no mu baperezida bo hanze, baraduhamagara tujya no kuganira nabo. Batera ubwa kabiri, noneho kuko abanyarwanda bari bamaze kubyitegura basanga babateze barabatsinda. Noneho mu myaka y'1997 n'ibihumbi 2000 Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo yari hanzwe amaso n'isi yose, indorerezi, abanyamakuru n'imiryango mpuzamahanga bahafite ibirindiro. Buri munsi hasohokaga ibinyamakuru byamagana ingabo za Uganda n'iz'u Rwanda muri Congo, babashinja kujya gusahura icyo gihugu aho kurwanya imitwe yitwaje intwaro nk'uko babivugaga. Rutaremara yavuze ko Perezida Kagame yageze aho akemera ko ingabo ziva muri Congo kuko amakuru yakwirakwizwaga yari ahabanye n'ikingabo zakoragayo. Ati byageze aho Perezida avuga ati ariko ibintu bahora bavuga ko twagiye kurwanira ibintu muri Congo twabiretse tukayoha bashaka bakiba Congo bakagenda. Aravuga ati tuveyo. Ingabo z'u Rwanda muri Congo zari ziyobowe na Colonel Karenzi Karake, ubu ni retired Lieutenant General, mu gihe za Uganda zari ziyobowe na General James Kazini. Ingabo z'u Rwanda za mbere zahise ziva mu bice zari zarafashe zisubira inyuma. Bimwe mu bikoresho by'ingabo z'u Rwanda byasigaye birinzwe n'abasirikare bake. Ingabo za mbere zimaze kugenda nk'ibirometero 100, Rutaremara avuga ko iza Uganda zahise zubikira abasirikare bake basigaye barinze ibikoresho. Ubwo hari muri Kamena mu mwaka w'2000, ari nayo ntandaro y'intambara ya nyuma ya Kisangani. Ati abasirikare bacu bayobowe na Karenzi Karake baragenda bamaze kugera mu birometero 100, noneho abo basize barinze ibintu kugira ngo bazaze babitware. Abagande barabatera bati ko baduteye, bati nyamuneka ntabwo muri benshi bihagije, ni murwane gerira, mwihishe kuko ni murwane imbona nkubone barabamara. Hashize umunsi umwe n'ijoro rimwe abasirikare bake b'u Rwanda bahanganye n'aba Uganda, mu gihe babandi bari batashye bagarukiye mu nzira ngo baze kunganira bagenzi babo. Ingabo z'u Rwanda zaje gutabara bagenzi babo Uganda itabizi, aho kuza mu cyerekezo izindi ngabo z'u Rwanda zari zasigayemo, izaje gutanga umusanzu zarazengurutse zigota abasirikare ba Uganda babahurizamo hagati. Rutaremara ati ndibuka ko mbere twabahamagaraga abanya-Uganda tukababura bakatwihisha, noneho bazengurutse inyuma. Wari uyoboye ingabo zabo arafatwa. Abasirikare bati nguriya Kazini wabiteye tumugire gute? Bati nyamuneka mwimukoraho mu mureke. Nyuma rero inzira barazifunga. Abanya-Uganda baratelefona tutise ko twe twabahamagaraga ntimutwitabe. Bati murabona buriya ni amakosa yabaye. Tuti nta kibazo bafashe intwaro hasi bagende. Iryo jambo u Rwanda rwavuze ryo gufasha intwaro hasi ku basirikare b'Abaganda niryo ryazamuye uburakari. Barabyanga bavuga ko u Rwanda nirutemera kubaha inzira ngo batambukane intwaro ritarema. Ati ngo ako nagasuzuguro. Tutese murazana intwaro mwatugera iruhande mukaturwanya, ngo ako nagasuzuguro ntitukemeye. Bararwana. Niho hapfiriye abantu benshi cyane cyane abasore Museveni yari yazanye b'Abahima bari bavuye mu mahugurwa mu mahanga. Mu rukerera rwo ku itariki 5 Kanama mu mwaka w'2000
ingabo za Uganda zigera ku 7,000 zitwaje intwaro ziremereye zatunguye iz'u Rwanda zizimishamo ibisasu. Kuva ubwo rurambikana, igisirikare cy'u Rwanda gikora ku ntwaro zacyo kirasa kitababara ingabo za Uganda, gitwika ibifaru bya UPDF. Muri iyo mirwano, ingabo za Uganda zaharaniraga kwambuka ikiraro kiri ku mugezi wa Shopo gitandukanya Kisangani y'amajyepfo yari irimo ingabo z'u Rwanda n'iy'amajyaruguru yari irimo ingabo za Uganda, ariko ingabo z'u Rwanda zizibera ibamba. Umunsi urugamba rwahagaze, General James Kazini wari uyoboye ingabo za Uganda Kisangani yabanje guhamagara Colonel Karenzi Karake ku cyumba amusaba ko imirwano yahagarara, ndetse ingabo za Uganda zisubira inyuma ibirometero bisaga 10 hanze ya Kisangani. Hari ibinyamakuru bivuga ko iyo ntambara yaguyemo abasirikare bagera ku 2,000 ba Uganda. Agahenge kabonetse biturutse ku buhuza bwa perezida wa Zambia Frederick Chiluba wari ukubutse Kampala na Kigali kubonana na perezida Museveni na Paul Kagame bakaganira ku buryo haboneka umuti urambye kuri aya makimbirane. Inkuru y'ikinyamakuru gikomeza ivuga ko Tito Rutaremara avuga ko gutsindwa kwa Uganda kuri mu bishobora kuba bituma ubutegetsi bw'icyo gihugu bureba nabi bw'u Rwanda, ndetse abanyarwanda bafatiwe muri icyo gihugu bakagirirwa nabi nk'uko bimaze igihe bikorwa guhera mu mwaka wa 2017. Kuva hano mu Rwanda ujya Kinshasa twari 1996 twari twaratwaye amezi 7 turwana n'amaguru kugera Kinshasa. Aravuga ati kugira ngo turwane amezi 7 yandi kugera Kinshasa ni kure cyane, reka dushake apanga operation y'inzira y'ubusamo. Ategeka ko ingabo z'u Rwanda zijya kuri Goma zigafata indege ya Zahaye zikayihajakinga zigashyira abapilote kuri gunpoint bakadutwara ku kibuga cyitwa Kitona. Ndabizi neza ko rimwe wabivanye kuri mugenzi wawe cyangwa se mu itangazamakuru cyangwa abandi bantu baganira. Ushobora kuba warumvise inkuru y'igikorwa cy'akataraboneka kandi ntagereranywa cya gisirikare cy'ingabo z'u Rwanda zakoze mu gihe cy'intambara y'iswi ya kabiri ya Congo yo kuva mu mwaka wa 1998 kugeza mu mwaka wa 2003. Iki gikorwa cyamenyekanye ku izina rya Operation Kitona. Iyo Operation Kitona ni igikorwa cya gisirikare cyakozwe mu buryo busa n'ubutumvikana ku buryo kugeza no mu cyigishwa mu mashuri ya gisirikare hose mu isi, kubera ubuhanga bw'akataraboneka cyakoranywe mu buryo bwose bushoboka, ndetse n'uwayoboye iki gikorwa General James Kabarebe ni umusirikare w'ibigwi bihambaye mu isi. Ibi byatumye izina rye riguma hafi y'abandi bajenerali b'ibirangirire mu isi. Uyu munsi ni umujyanama wa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame mu by'umutekano. Iyo Operation Kitona y'akataraboneka rero nitwe tugiye kugarukaho ngo tukubwire uko yagenze n'uko yakozwe. Iyi ni Intsinzi TV. Ubategura iki kiganiro mugiye kumva ni Bizimana Christian, naho ngiye wagitunganyije nkabanje no kukibagezaho nitwe Eric Safari. Mbahaye ikaze. Ariko sha uzahora uvumba ibiganiro byacu utavuga. Reba nk'umwanya uba umaze muri telefone. Mwese muvuga mufite ayahe makuru da? Reka mbabwire, ntimufite interineti, nimusure Intsinzi TV, musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu, mwungura ubumenyi. Ntimuhave kandi mudakoze subscribe kugira ngo ayo makuru meza akomeze abagereho. Intsinzi TV, isoko y'inkuru zicukumbuye zica impuha. Ikiganiro mu kugitegura nifashishije inyandiko yitwa The Kitona Operation, Rwanda's Gamble to Capture Kinshasa and the Misleading of Nari. Ni inyandiko yanditswe na James Stageska. Uyu ni umuhanga mu bijyanye na politiki n'umutekano mpuzamahanga ndetse n'amateka y'igisirikare mu isi, kandi uyu yabaye muri ambasade ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika i Kigali mu Rwanda kuva mu mwaka wa 1997 kugeza mu mwaka wa 2000. Byatumye bamwe mu bantu bafite byinshi bazi mu ntambara y'iswi ya Congo ya kabiri. Byanamuhaye ubushobozi bwo kwandika ku gikorwa cy'akataraboneka cya Operation Kitona. Mu kwezi kwa gatanu mu mwaka wa 1997, ingabo za AFDL zari ziyobowe na Laurent Desiré Kabila zigaruriye umujyi wa Kinshasa binashyiraho akadomo k'imyaka 32 ku butegetsi bw'umunyagitugu, umugabo w'igihangange kandi w'icyamamare Marshal w'umuzahirwa Mobutu Sese Seko. Izi ngabo za AFDL za Laurent Desiré Kabila zari zihuriyemo abanyarwanda ndetse n'izindi ngabo z'ibindi bihugu birimo Burundi na Uganda. Zikigera Kinshasa nta kindi cyakurikiyeho uretse kugeza Laurent Desiré Kabila ku mwanya wo kuba perezida wa Zaire, niko icyo gihugu cyitwaga icyo gihe. Ndetse mu byo hisa akora mbere y'ibindi no guhindura iryo zina none kikitwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ubwo ni nabwo yahisemo James Kabarebe wari umuyobozi wa gisirikare wa AFDL wari ufite ipeti rya Colonel icyo gihe, ahita mugira umugaba mukuru w'ingabo z'igisirikare gishya cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. James Kabarebe mu byo yakoze byose kwari ugufasha Kabila ngo abashe kugira inzego zihamye za gisirikare, kuko ni waremye igisirikare cya Congo, kubera ko Kabila ntacyo yari afite. Kabila amaze kuba perezida no kuryoherwa n'ubutegetsi, nibwo ibihugu bitifuzaga umubano we n'u Rwanda byari birangajwe imbere n'Ubufaransa.
byaje byereka Kabila uburyo abanyarwanda bari ikibazo muri Congo, maze nawe ko kabibona atyo maze ahitamo gutera u Rwanda umugongo, ahubwo afatanya n'abandi barurwanyaga barimo n'imitwe yashakaga guhungabanya umutekano w'u Rwanda no kugaruka gusoza umugambi wa Jenoside. Kwiyunga kwa Kabila n'iyi mitwe cyari ikimenyetso ndakumirwa cy'uko noneho aba bombi bashakaga gusenya u Rwanda nta kabuza. Gusa iyo migambi yose Kabila yabonaga ko atayipanga gifite ingabo z'u Rwanda mu gihugu cye, ndetse na James Kabarebe akiyobora ingabo ze. Nibwo rero hashize igihe cy'umwaka umwe umubano mwiza wari hagati y'u Rwanda na Congo ya Kabila wahise wangirika ntiwaba ugikomeje, ndetse ubwo Kabila n'abamufashije mu rugamba rwo kwirukana Mobutu ku butegetsi nabo baba barashwanye. Mu bya mbere Laurent Desiré Kabila yahise akora no kwirukana ingabo z'u Rwanda zari ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. N'ubundi yahereye kuri James Kabarebe wari waramuhaye serivisi z'agatangaza zo kuyobora urugamba rwamupfumbatishije ubutegetsi, aho yamukuye ku mwanya wo kuyobora ingabo aranamwirukana. Undi nawe akora ibishoboka byose ataha mu rugo. Kuri inshuro u Rwanda rwese rubibona neza ko Kabila yararugambaniye, kandi rwarakoze byose ngo agere ku butegetsi, byose yarabyirengagije akaba yaragiye gukorana n'imitwe irurwanya mu ntambara bari bagiye kurugabaho. U Rwanda narwo ntirwari rwiteguye kubona ibyo biba, ntabwo rwari rufite impamvu n'imwe yo kubyemera. Ubwo narwo nibwo rwafashe umwanzuro wo kumutanga rukamugabaho ibitero atarisuganya. Tariki ya 2 z'ukwezi kwa munani umwaka w'1998 mu mujyi wa Goma hahise haboneka ingabo z'igisirikare cya Congo FARC zari ziyobowe na Major Sylvain Mbuki, zahise zigumura kuri Kabila zigaragaza ko zitemeranya nawe mu mitegekere y'igihugu. Ako kanya izi ngabo zikigumura zikanatangaza ko zitagishaka kumwumvira, abajyanama be ba hafi bahise bamubwira ko izo ngabo zari zigiye gufatanya n'u Rwanda na Uganda bakamutera. Kandi koko ku rundi ruhande ingabo z'u Rwanda na Uganda zari zigiye kwinjira muri Congo mu guhagarika Kabila, kuko u Rwanda rwo rwari rubizi ko rutabikoze ngo rumutange, ibibazo byari gukurikiraho byari kuba bibi cyane ku mutekano warwo. Ubwo rero rwari rugiye kwinjira muri Congo bwa kabiri mu ntambara yari igiye kwitwa iya kabiri ya Congo. Kabila Kinshasa wiyumvaga nta kingabo z'u Rwanda na Uganda zari mu birometero 2,000 uvuye aho yarari, yumvaga ko ntacyo zari kumutwara. Mu Kinyarwanda ngo ni bya bindi ngo amazi arashyuha ariko ntibagirwe iwabo wambeho. Ariko Laurent Desiré Kabila we yakoze ikinyuranyo cy'ibi ngibi, ahubwo yibagirwa neza ko abo ngabo yatekerezaga gutyo aribo bamuzanye Kinshasa bagahindura inzozi z'impamo, mu gihe ubuzima bwe bwose yari yarabaye harota ibyo yari arimo. Aba rero yatekerezaga gutyo bari bazi ibyo ngibyo kumurusha, ndetse bari bafite na tekinike nyinshi bakoresha bakamugeraho byihuse, kandi nabyo ntabwo byari bigiye gutinda. Nibwo rero mu gihe ingabo ze zari zikimara kwigumura kuri Kabila, zese zigenzura ibice binini by'uburasirazuba bwa Congo, ndetse ubwo noneho byahise biha u Rwanda na Uganda umwanya wo gutegura igitero kuri Kabila no kumwumvisha. Ubundi umutima w'ubutegetsi bwa Kabila wari Kinshasa. Rero kugira ngo imigambi yose Kabila yari afite isenyuke burundu, nuko Kinshasa yagombaga kwigarurirwa kandi vuba. Nibwo hahise hapangwa igikorwa cyihuse cyagombaga gufata umwanya muto ingabo z'u Rwanda zikajya Kinshasa. Icyo gikorwa cya gisirikare nicyo cyahawe izina rya Operation Kitona cyamamaye mu isi yose. Ubwo nibwo ingabo 800 zarimo z'u Rwanda ku mubare munini, zari ziri kumwe n'abasirikare 31 b'Abagande bari bafite inshingano zo kurashisha imbunda ziremereye, nibo bari bagiye kujya muri icyo gikorwa. Bose hamwe bayobowe na James Kabarebe wari ufite ipeti rya Colonel icyo gihe. Imibare yari hari ntabwo kwari ukongera kugenda n'amaguru nk'uko byari byaragenze mu ntambara yo kuvanaho ubutegetsi bwa Mobutu, ahubwo hari hagiye gukoreshwa uburyo bushya bw'indege. Nibwo rero tariki ya 4 z'ukwezi kwa munani umwaka w'1998 izi ngabo zari zigiye muri Operation Kitona ku muvuduko uri hejuru. Zahise zifata indege ya Boeing 727 ya Zahaye yari ku kibuga cy'indege cya Goma, maze kurwamo abagenzi hita ikoreshwa mu koroshya akazi ko kujya Kinshasa, mu gihe Kabila we arimo atekereza ko ibishanga, amashyamba n'inzuzi biri hagati ya Goma na Kinshasa ari byinshi bitazapfa korohera ingabo z'u Rwanda kumugeraho. Abandi bo bari bamaze gufata indege yagombaga kugurukana izi ngabo ikazijyana hafi y'umujyi wa Kinshasa ugahita unigarurirwa. Nibwo rero mu mayiri ya gisirikare yihariye izi ngabo zagurukanywe n'indege zivanwe Goma zijyanwa ku kibuga cy'indege cya Kitona cyari mu birometero 2,000 uvuye Goma. Kitona ni ikibuga cy'indege kinini cyubatswe mu ntara ya Congo, cyubakwa n'Abanyamerika mu gihe cy'intambara y'ubutita cyari giherereye mu ntara ya Congo. Aha Kitona rero hari mu birometero 550 werekeza Kinshasa ugereranyije ni Goma, aha hari koroshya akazi ko kujya Kinshasa. Impamvu yo kujya Kitona nanone kwari uko ahangaha hari mu bice by'uburengerazuba bwa Congo hafi y'ibyambu bya Congo, rero kubanza kwigarurira aka gace kakoraga ku nyanja ya Atlantique. Ibi rero byari karite ihambaye kandi yakataraboneka mu ntambara, kuko ku byambu niho havanwaga ibicuruzwa byinshi byabaga bizanywe n'amato bijyanwe Kinshasa ku murwa mukuru. Ku itariki ya 4 z'ukwezi kwa munani umwaka w'1998 n'ubundi nibwo ingabo zari ziyobowe na James Kabarebe zari zigeze Kitona, zikigera ku kibuga cy'indege cya Kitona ni naryo zina ryahawe operasiyo ubwayo, zahise zigerura ikibuga cy'indege rwose, kuko iki kibuga cya Kitona cyari kirinzwe n'abasirikare bahoze mu gisirikare cya Mobutu basaga n'abatariyumvamo Kabila, ndetse aba nabo ntibyatinze kuko minota 30 bahanganye n'ingabo z'u Rwanda baratsinzwe, maze banamanika amaboko ahubwo banahitamo kwiyunga ku ngabo z'u Rwanda. Ubu bwumvikane bwo guhita biyunga ku ngabo z'u Rwanda bworohejwe nuko James Kabarebe bari bamuzi neza, kuko yari yarabaye umugaba mukuru w'ingabo kandi bari bazi ubushobozi bwe, kuko yari yarayoboye intambara y'akataraboneka bakiri kumwe na shebuja wabo Marshal Mobutu.
ubwo rero nibwo hahise hatangira urugendo rwo kugana Kinshasa. Kuri Kabila kuvuga Iringara n'igifaransa byahise bitangira gukama, amagambo ashira ivuga kuko noneho ubu ngubu ingabo z'u Rwanda zari zimaze kujya mu birometero bikeya hanze y'umurwa mukuru wa Kinshasa. Nyirizina urugendo rwo kujya Kinshasa rwatangiye tariki ya 5 z'ukwezi kwa 8 mu mwaka w'1998 ubwo ingabo z'u Rwanda zatangizaga ibitero ku mijyi yari ku byambu ku nyanja ya Atlantique, ubwo ni imijyi ya Banana na Muwanda yatandukanywaga n'ibirometero 6 gusa. Iyi nayo mu buryo bwihuse yahise ijya mu maboko y'ingabo z'u Rwanda, ndetse byihuse izi ngabo zose zifunga amayira yavanaga ibicuruzwa ku byambu bya Atlantique bijyana Kinshasa. Muri make Kinshasa n'ibindi bice by'isuciye mu mazi byari bitandukanyijwe. James Kabarebe yabizi neza ko aramutse abashije kugenzura ibyambu yari kuba ashyize leta ya Kabila mu mazi abira, kuko ubuzima Kinshasa bwari kuba ikibazo, kandi ingabo ze zari zimaze kubigeraho kuko ubwo zari zimo zigenzura ikibuga cya Kitona, ndetse kandi n'imijyi yari ku byambu yari yamaze kwigarurirwa. Hari hakurikiyeho kwigarurira urugomero rwa Ingabo ruri ku ruzi rwa Congo rwatangaga amashanyarazi muri Kinshasa yose ndetse no mu bindi bice by'uburengerazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ingabo zimaze kwigarurira ibyambu zakomeje urugendo, maze ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa 8 mu mwaka w'1998 ingabo z'u Rwanda zigarurira undi mujyi witwa Boma. Tariki ya 13 z'ukwezi kwa 8 izi ngabo z'u Rwanda zigarurira urugomero rw'amashanyarazi rwa Ingabo rwo ku ruzi rwa Congo, ndetse ku munsi wakurikiyeho tariki ya 14 z'ukwezi kwa 8 urwo rugomero ruranazimwa. Kinshasa umuriro ntiwaba ukigerayo, hahinduka icuraburindi, ubwo noneho Kabila yabonye ibintu ko bihinduye isura. Mu minsi 6 yakurikiye ingabo z'u Rwanda ku muvuduko uri hejuru zagenze ibirometero 110 aho zatsinze umusubiriza ingabo za leta, ari nako zigenda zigarurira buri santimetero ku yindi. Nta kabuza zari zigiye Kinshasa. Ingabo za Kabila zo zari zimaze kwereka shebuja ko nta bushobozi n'ubushake zifite byo guhangana n'ingabo z'u Rwanda, kuko abanyarwanda baragatangaza mu kurwana intambara zabo. Aba bari hejuru cyane y'abanyekongo. Kabila wari uzi neza ubushobozi ntagereranywa bw'ingabo z'u Rwanda kuko bwari bwaramuhaye kwitwa perezida. Yararimo yibona neza ko ibigiye kumubaho ari nk'ibyabaye kuri Mobutu. Rwose hafi yaho yarabyumvaga ko kamubayeho. Ingabo za Kabila nazo icyoroshye zakoraga mu gihe zabonaga zibonye abanyarwanda ko ari uguta imbunda zikiyambura imyenda yazo zikiruka zigara mu mashyamba, zikaminuka zikaburirwa irengero, kuko ikinyabupfura n'ubuyobozi buhamye n'umurava w'agatangaza by'ingabo z'u Rwanda byatumaga zigumana intsinzi. Tariki ya 17 z'ukwezi kwa 8 mu mwaka w'1998 James Kabarebe n'ingabo ze bari bageze ku birometero 30 mu burengerazuba bw'umujyi wa Kinshasa. Ahanga mu mujyi wa Kinshasa ibintu byaracitse, noneho Kabila igitutu kiramurenga bya nyabyo. Noneho yari arimo abyumva ko intsinzi ingabo z'u Rwanda zarimo zikozaho imitwe y'intoki, nibwo yahisemo gufata indege ahungagana mu mujyi wa Lubumbashi. Hageze amagambo yo kwishongora no kwirwanaho yashize ivuga, none hatangira gutabaza amahanga. Nibwo yagiye muri SADC, ni wa muryango uhuriwemo n'ibihugu byo mu majyepfo ya Afurika. Aratakamba ngo bamutabare ndetse nk'umuntu wese uhiriye mu nzu yapfunze imitwe bishoboka, maze muri lobbying y'agatangaza yemerera guha umutungo kamere wa Congo buri wese wari kumutabara. Rero byarangiye tariki ya 22 z'ukwezi kwa 8 mu mwaka w'1998 ibihugu bya Angola yayoborwaga na José Eduardo dos Santos, Zimbabwe ya Robert Mugabe na Namibia ya Sam Nujoma, bose bemeye kuza kumutabara. Ariko nawe akaba kwisanzura muri zahabu na diyama by'agatangaza bya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Kabila nawe atekereza icyo mudashaka ariko ni mu nkiza abanyarwanda. Ubwo rero ku ngabo z'u Rwanda ibintu byari bigiye guhindura isura. Ikarita ikubuka nk'uko bigenda mu makarita yo mu rusimbi rwa kasino. Urugamba rwo kataraboneka rwari rubaziye. Bari bagiye guhura n'ingabo z'imyitozo ntagereranywa y'abanyangora ndetse n'ibikoresho by'abanyazimbabwe. Ingabo za Zimbabwe zose zinjira mu ntambara zirinze umujyi wa Kinshasa, maze ingabo z'u Rwanda zisakiranaho. Maze mu rundi ruhande Eduardo dos Santos nawe yohereza ingabo ze ziciye mu majyepfo y'uruzi rwa Congo zivuye mu gace ka Kabinda ko muri Angola. Zituruka inyuma ingabo z'u Rwanda maze naho ruhana inkoyo yo ku buryo zahise zinigarurira umujyi wa Muwanda, umwe mu mujyi ingabo z'u Rwanda zaheriyeho zifata. Ingabo z'u Rwanda zari zitewe imbere n'inyuma. Ahanga James Kabarebe wari uyoboye ingabo z'u Rwanda, kubera igitutu cy'ingabo za Angola zari zimuturutse inyuma, yese ahatizwa kugaba ibitero kuri Kinshasa ndetse nawe abikora uko, maze yinjira ku muzenguruko w'umujyi ashaka kwigarurira ikibuga cy'indege mpuzamahanga cya Njili, aho yahanganye n'ingabo za Zimbabwe kugeza impande zombi zigabanya ikibuga cy'indege. Bamwe bafata igice kimwe n'abandi bafata ikindi. Ariko nanone ibitero by'ingabo z'abanyangora, abanyazimbabwe ndetse n'ingabo za Congo kongeraho n'abacanshuro bahoze muri FARC byabaye byinshi ku ngabo nkeya z'u Rwanda, ku buryo mu mpera z'ukwezi kwa 8 no mu ntangiriro z'ukwezi kwa 9 ingabo z'u Rwanda zarwanaga intambara ku mpande zitandukanye, arizo kwirwanaho ngo zidashira kandi zinashaka kujya muri Kinshasa. Mu mujyi ndani nk'uko byari bimeze kuva mbere y'uko intambara itangira, abanyekongo bavugaga ikinyarwanda by'umwihariko abanyamurenge barimo bicwa nabi, batemagurwa abandi bagatwikwa. Mu kwezi kwa 8 gushira n'ukwezi kwa 9 gutangira, James Kabarebe yahise abibona ko gukomeza no guhangana ashaka kwinjira muri Kinshasa byari gutwara ubuzima bw'abaturage benshi bari mu mujyi wa Kinshasa. Icya kabiri, umubare w'ingabo ze n'ibikoresho bye byari bikeya cyane ugereranyije n'abanyengura n'abanyazimbabwe bari batabaye Laurent Desiré Kabila. Yabonye ko amahitamo yo gukomeza kurwana kwari ukuba agiye kumara ingabo ze. Nibwo rero yisanze asigaranye amahitamo makeya. Aha nibwo yahise ahamagara i Kigali, maze umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda icyo gihe wari Vice Perezida Paul Kagame
yahise amuha inama zagombaga kumuvana muri icyo kibazo. Nk'umujenerali w'igihangange wayoboye urugamba rwo kubohora u Rwanda akanahagarika Jenoside kandi akaba yihariye ku mayeri ya gisirikare, yahise abwira James Kabarebe kumenya uko yitwara muri icyo kibazo. Kuko ingabo z'ibihugu byari bihanganye n'u Rwanda zashakaga gufata ingabo z'u Rwanda mpiri, cyangwa se abanyarwanda bakemera kumanika amaboko ngo noneho bakemera ko batsinzwe bagacyurwa mu ndege nk'ingabo zatsinzwe ku rugamba. James Kabarebe agaruka kuri iki gitero yavuze ko Perezida wa Repubulika y'u Rwanda uyu munsi Paul Kagame yavuze ko ibyo bitashoboka rwose, ko nta musirikare w'u Rwanda umanika amaboko, ahubwo icyari kigiye gukurikiraho ko ari kwivana mu maboko y'umwanzi wari ugose ingabo z'u Rwanda, kandi rwose nawe ntiyabishakaga. Umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda mu mayeri ye yihariye yabwiye James Kabarebe kuva mu mirwanire y'intambara yo guhangana n'umuntu barebana, conventional war, bagakoresha uburyo bw'imirwanire bw'udutero shuma, guerrilla war. Kandi birazwi neza ko muri iyi mirwanire abanyarwanda bari beza muri ibyo bihe, kuko nk'icyo gihe ubwacyo benshi bari muri izo ngabo bari barayikoresheje mu gihe bahaga Perezida Habyarimana n'ingabo z'isomo rya gisirikare mu rugamba rwo kubohora u Rwanda. Icya kabiri, umugaba w'ikirenga yahayemo inama James Kabarebe ko ari ukureka kurwana agana Kinshasa, ahubwo akareba ikibuga cy'indege cyari hafi aho ngaho ingabo ze zari kubasha kwigarurira, noneho nawe akohereza indege zari guturuka i Kigali zikaza kubatora. Ni ukuvuga ko amahitamo yari abiri. Aya mbere ko ari ukujya muri Congo Brazzaville ku kibuga cy'indege cya Pointe Noire, cyangwa se kujya muri Angola ku kibuga cy'indege cya Makelado Zombo. Aha rero nibwo umugaba w'ikirenga yabagiriye inama yo kujya Makelado Zombo. Mu buryo bwihuse nibwo rero James Kabarebe wari uyoboye izo ngabo yasabye abatasi be kujya gutata icyo kibuga cy'indege n'inzira yabagezayo. Itsinda ry'ubutasi ryagaruye amakuru agaragaza iby'izi ngabo zari zikeneye kugira ngo zijye Makelado Zombo. Aha Makelado Zombo hari mu majyepfo ya Angola ku birometero 360 ukurikije aho izi ngabo zari ziri, aho nta yandi mahitamo yari ahari uretse kujya aho hantu. Rero ubwo nibwo mu kwezi kwa 9 hagati James Kabarebe yayoboye ingabo ze zerekeza Makelado Zombo, maze izi ngabo zihageze zasanze iki kibuga kirinzwe n'ingabo z'abanyangora zigera kuri 400, ariko aba bari bake cyane imbere y'ingabo z'u Rwanda, kuko ubwabyo ntibanabashije kwihagararaho, maze mu mwanya muto iki kibuga cy'indege cya Makelado Zombo gihita kigarurirwa n'ingabo z'u Rwanda. Ahanga igitego cya mbere cyari gitsinzwe, ariko gusa hari hakiri akazi kenshi ko gukorwa ndetse n'urugendo runini rwo kugenda, kuko ubwo icyo kibuga cy'indege cyari kimaze kwigarurirwa nticyari gifite ubushobozi bwo kwakira indege nini zari kubasha gucyura abasirikare bari aho ngaho. Cyari ikibuga cy'indege gitoya cyaranangiritse bikomeye, ku buryo kuba indege nini za rutura zari kubasha kuhagurukira byari kugorana. Ingabo z'u Rwanda rero zikimara kwigarurira aha hantu, icya mbere zakoze no kwemeza kurinda ikibuga cy'indege ku kiguzi cyose byari gusaba kugeza ku munota wa nyuma. Icya kabiri no kwabaye gusana iki kibuga cy'indege cyari cyarangiritse, ndetse no kubaka ibindi bice byagombaga gufasha indege kuhagwa zigatwara abo basirikare. Ni nako byagenze, kuko ako kanya hahise hashyirwaho umurongo w'ubwirinzi. Ni umurongo washyizwe ku birometero 100 uvuye kuri icyo kibuga cy'indege cya Makelado Zombo, maze urindwa n'ingabo z'u Rwanda. None izindi ngabo zasigaye nazo zahise zitangira gusana ikibuga. Ubu buryo bwo kugisana nabwo bwari bwihariye ubwabwo, kuko byasabaga ko indege zivana ibikoresho byose byo kubaka i Kigali bikajyanwa Makelado Zombo kugira ngo iyo mirimo irangire. Iyi mirimo yatwaye ibyumweru byinshi, ku buryo iki kibuga cy'indege cyasanwe kikongerwaho metero zigera ku 1400, ndetse kikanashyirwaho amatara yashoboraga kwifashishwa mu gihe cy'ijoro. Kandi ubwo ni nako ku rundi ruhande ingabo z'u Rwanda zarimo zihangana n'ingabo z'abanyengura zabaga zishaka kwisubiza iki kibuga cy'indege cya Makelado Zombo. Ni ibitero bitasibaga byahoragaho amanywa n'ijoro. Ibi byose byakozwe n'ingabo z'u Rwanda mu murava ntagereranywa, ku buryo no kwiyumvisha urwego zakozemo ako kazi benshi batajya babyumva. Nyuma yo gusoza aka kazi noneho mu buryo bworoshye, indege nini zahagurutse i Kigali zabonye noneho uburyo bwo kugwa kuri iki kibuga cy'indege cya Makelado Zombo, noneho zitangira gucyura abasirikare b'abanyarwanda zibazana i Kigali mu rugo. Mu nshuro zigera kuri 30 indege zaje muri Makelado Zombo gutwara ingabo z'u Rwanda zari zihari, ndetse ku rundi ruhande abasirikare b'abanya-Uganda bari kumwe n'ingabo z'u Rwanda bari bafite inshingano zo kurashisha imbunda ziremereye, nabo basubijwe i Kampala ari bazima, maze nabo bakirwa mu rufaya rw'ibyishimo ntagereranywa. Naho izindi ngabo z'abanyekongo zafatanyije n'u Rwanda nazo zemerewe kujyana n'izindi ngabo, ariko benshi ntibabyimiye, ahubwo bahisemo kwisubira mu miryango yabo. Abandi bahitamo kuguma muri Angola maze bagana mu gisirikare cya Unita ya Savimvi. Ingabo z'u Rwanda zari kuri Makelado Zombo zacyuwe mu rugo zose, ku buryo byageze mu mpera z'umwaka w'1998 mu minsi ya Noheli ingabo zose zimaze kugera i Kigali. Ibikorwa by'ingabo z'u Rwanda muri operasiyo Kitona byagarutsweho mu buryo bwihariye mu nyandiko z'abashakashatsi ndetse n'ibitabo by'abahanga ku ntambara. Byose nta na kimwe kibuzemo guhera ku buryo izi ngabo zakoresheje indege kugira ngo zigere i Kitona, ndetse n'uburyo zarwanya urugamba rwazo. Ariko noneho bikaba agatangazo iyo bigeze ku nkuru yo kwivana mu maboko y'ingabo zari zibagose bakajya Makelado Zombo, aho babashije no kwigarurira ikibuga cy'indege, noneho zikabanza kugisana mbere y'uko indege ziza gutwara abasirikare bagataha mu rugo. Ibi byabaye ibigwi ntagereranywa by'ingabo z'u Rwanda mu isi, ku buryo iyo operasiyo Kitona uburyo yakozwemo ari rimwe mu masomo ahambaye kandi yihariye yigwa mu isi mu mashuri ya gisirikare mu bihugu bitandukanye, kuko nimwe mu nkuru zihereye kandi z'akataraboneka ku mateka y'intambara mu isi, by'umwihariko mu ntambara zo muri Afurika. General James Kabarebe wayoboye operasiyo ku ruhande rw'ingabo z'u Rwanda kugeza n'uyu munsi n'umwe mu bajenerali b'ibigwi by'agatangaza mu isi,
ku buryo uretse abanyarwanda bamuzi n'abanyamahanga bamuzi cyane. Nyuma y'iki gihe rero ubw'intambara ya kabiri ya Congo yendaga kugana ku musozo mu mwaka wa 2002, uyu General James Kabarebe wayoboye Operation Kitona, nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yamugize umugaba mukuru w'ingabo w'igisirikare cy'u Rwanda RDF. Izi ni inshingano yakoze imyaka 8 yose kugeza mu kwezi kwa 4 mu mwaka wa 2010, ubwo yagirwaga minisitiri w'ingabo na bw'amarindi imyaka 8 kuri uwo mwanya. Maze mu kwa 10 mu mwaka wa 2018 agirwa umujyanama wihereye mu bijyanye n'umutekano wa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame. Uretse ibigwi byihariye bya General James Kabarebe byo kuyobora ingabo zari muri Operation Kitona, uyu mujenerali anafite imidari ishashagirana ku myenda ye nk'umusirikare w'akataraboneka wakoze akazi ke neza. Iyi midari irimo umudari wo kubohora u Rwanda ndetse n'undi wo guhagarika Jenoside yakorewe Abatutsi. Nuko nguko rero Operation Kitona yakozwe n'ingabo z'u Rwanda igasiga ibigwi by'agatangaza kandi by'akataraboneka mu mateka y'intambara mu isi yakozwe. Nigeze kubwira umuntu yuko ntari umukene, ahubwo ubukene bwa mbere ari mu mutwe. Gusa uyu munsi ngiye kongeraho akandi kantu, nuko ubundi bukene umuntu adasobanukirwa ari ubukene bwo kubura amakuru n'inzira nyayo yabinyuzamo. Ubwo nabwo ni ubukene, kanguha impamvu yumvikana. Ubuhinde busaba kubugeramo ari uko umaze kurenga amazi magari, ariko birashoboka ko wahiga kandi ukahaminuriza kandi uhize ku buntu, cyangwa se wishyuye udufaranga dukeya two kurya ndetse no kugutunga. Birashoboka cyane ko wakwiga muri Amerika, birashoboka kandi ko wakwiga muri Indonesia ndetse na Turukiya. Biroroshye cyane kwiga mu Bufaransa na Poland. Bisa no kunywa amazi kwiga muri Netherland, Bhutan na Nepal. Kuzimya buji bigereranwa no kwiga muri Russia cyangwa se China, yewe bitise na Malaysia. Wihangayika, ushobora no kwiga muri Australia ndetse n'ahandi ku isi. Trust Shalom Studio niyo kompanyi yonyine ishobora kugufasha kwiga muri ibyo bihugu byavuzwe haruguru kandi ukahiga ku buntu cyangwa se ugahabwa full funded scholarship. Hari n'ubundi buryo bushoboka. Ushobora no kuhiga ufite partial scholarship ku kigero cya 80% maze wowe ukishyura 20% gusa. Uti nabyo ntibihagije. Hari n'ubundi buryo bushoboka, noneho wowe ukiga wishyurirwa amafaranga yose y'ishuri ugasabwa kwishyura ibyo kurya gusa. Ibyo nabyo birashoboka bitewe n'ibyo ushaka kwiga. Tugane, nyura kuri Facebook page yacu ni Trust Shalom Studio, urahasanga ibihamya. YouTube yacu urahabona ibihamya. Nutanyurwa nabyo ujye kuri Instagram, urahasanga abanyeshuri nabo baguha ibihamya. Reka banze nkuyobore uko nawe uzaduha dokima zawe. Twandikire kuri email yacu trustshalomstudio@gmail.com cyangwa se utwandikire kuri WhatsApp yacu hakamenyetso ko guteranya 250 78 54 15 686. Nurangiza kutwandikira uduhe dokima zawe. Hari akarusho kandi hari n'ikindi kintu dutandukaniyeho n'abandi bamamyi. Trust Shalom Studio twe turi abanyamwuga, turi inararibonye. Ikindi, ntabwo twaka amafaranga umuntu wese dukoreye iyo serivisi, ahubwo twaherewe ubuntu ngo dutangire ubundi. Trust Shalom Studio. Your faith has saved you.